Chuti bakunzi ba Mr. Joy ndamumeze mute nkuko dusanzwe tubageza amakuru gatanu kuri gatanu. Mana yanjye, noneho ibihano bitangiye kuboneka mu gihugu cya Congo biri gutangwa ndetse n'ubutegetsi bwa Perezida Gisekedi, nta nubwo byigeze bibaho. Ubu aho gufata abaturage bamwe ngo na bamwe ndetse bari gufata bakicwa ngo nuko bari gukorana n'umutwe wa M23 ndetse bakicwa arubozo. Ngenda bivuga aho yatangiye kugenda igaragaza ibikoresho bimwe na bimwe nk'igisirikare cya Fardc cyari gitangiye kujya kugurisha n'umutwe wa M23, ariko byose bikaza kuba iby'ubusa. Ni mu gihe rero bikomeje kugenda bigaragazwa ko byanze bikunze ngo abaturage ndetse bo kwajya ahari ndetse bikaba bivuga ko ubu bimaze kuba ikibazo gikomeye cyane, ndetse bikanavuga ko bikomeje kuba agatereranzamba. Nakubwiza ukuri rero, wewe utarakora sabone cyangwa se subscribe, iki ngiki ni cyo gihe ugomba kugikoraho, ndetse utibagiwe kugendana natwe gatanu kuri gatanu, ndetse ukamenya ko ubu kuri izi saha dushobora gukendana uko mubishaka. Reka tubashe kwerekeza amakuru y'iyo hakurya y'imahanga, ndetse duhereye nko kuri uyu mugabo Putin. Uyu ni umugabo wa Putin wari usanzwe akomeza ibintu by'intambara ndetse na Ukraine, aho yaje kujya yivanga mu bibazo bya Congo, ndetse ubu bikaza gufata indi ntera ikomeye ubwo yaherukaga muri iki gihugu ndetse cya Congo. Nuko ubu mu duce tumwe na tumwe bari barabashije gufata ari utwo tugiye kubabwira. Ni mu duce twabonagana za sisi, za teritwari y'Imasisi ndetse n'ahandi hose, ariko ibi byose bikaba byaraje gusakirwa igisubizo, ndetse kimwe nk'uko ibintu bikomeje kugenda biba agatereranzamba. Nakubwiza ukuri rero, utarakora ibi ngibi, iki ngiki ni cyo gihe ugomba gukora, ndetse nicyo gihe ugomba no gukoresha kugira ngo ubashe kuba wagira icyo ugeraho, aho ibintu bikomeje kugenda bifata indi ntera ikomeje gukomera cyane. Ni mu gihe abaturage bamwe muri bo bari kuvuga ko byanze bikunze bashobora kujya ku ruhande rwa M23, ahasigaye ubundi Perezida Gisekedi akaba yasigara wenyine. Ariko ibi ngibi ntawabitinzeho, bitewe n'uko hari ikintu kiba kitari kugenda neza, ndetse aho abaturage bamwe na bamwe bari kuvuga ko noneho bikomeje kugenda bihindura iyindi gaba zikomeye cyane, ndetse aho abaturage bari kuvuga ko byanze bikunze bifite kuzafatirwa izindi ngamba zikomeye. Ni mu gihe mu gace ka Nganzo bikomeje kugenda bigaragaza ko ibi bintu bimaze kuba agatereranzamba, ndetse bikaba bimaze kuba ikindi kibazo gikomeye cyane, aho abaturage bari kuvuga ko bagiye kwifatira umwanzuro ukomeye, ndetse nabo bakaba babasha guhangana n'umutwe wa M23. M23 igiye kusakaza amakuru avuga ko byanze bikunze bifite kuba ubu bagiye kwifatanya asigaye bakagwanya umuperezida w'igihugu cya Congo, akaba yava ku buyobozi byihuse, ndetse kimwe nk'uko ubu kuzemera amasezerano hakiri kare, aho kugira ngo ingabo za Fardc bazice kuzimariraho kandi bitakagombye kuba ari byo. Yego, M23 kuko benshi bavuga bati iki ni igisirikare gikomeye kandi gifite imiyoborere myiza. Ese abaturage nabo mubona bafite ibyiyumviro ko intambara igomba kurangira kandi bagomba gutora Perezida Gisekedi, cyangwa mubona Perezida Gisekedi ari umuntu utagakwiye kuyobora indi manda, dore ko we abamukurikiranira ku ruhande rwe bavuga ko ngo afite icyizere cyo kuyobora, ndetse ngo afite amahirwe
amahirwe menshi ko azongera kuba ariwe mu perezida wa Kongo. Nakubwira ko ibyo yaba ari ukwibeshya cyane cyane kimwe nk'uko yaba ari no kwikina. Ibyo bintu ntabwo byigeze bibaho no mu buzima bubaho, kandi ndizera ko mu byaje gutegurwa hirya no hino cyangwa se n'isesengurwa byose byaje gutangazwa ko uyu muperezida Gisirikare Chirombo no kugira ngo yobore iki gihugu cya Kongo yabanje gukoresha ibintu by'igitugu, ariko byose nibigire icyo bitanga. Ni mugihe baje kumufatira ingamba zikomeye cyane, ndetse bakavuga ko noneho bigomba kuzasubirwamo, ndetse bakazagira icyo bakora, ndetse uwashaka kuzenderanya aba baturage bari kwanga gutora uyu muperezida ko byanze bikunze azaba akaduruvayo gakomeye cyane bimwe birenze ukwemera. Arabavugaga bati buri ahantu hose buri seti yose izajya iberaho amatora ngo hagomba kuba hari ikibando bakubita buri muntu bamuha igiti ku buryo agomba gutora uwo bamutegetse. Rero Perezida Gisirikare benshi bakavuga bati uyu mugabo yarinjiriye yamaze gukora buri kimwe cyose gisabwa kugira ngo azatsinde amatora ndetse abe yaba umwe mu baperezida bakomeye muri iki gihugu cya Kongo. Ibyo byahozeho muri kiriya gihugu, ariko ndizera ko waba afite iyo mipango yose yaba ari mu buyobe bukomeye cyane, bitewe n'uko hari ibintu bimwe na bimwe bitigeze byumvikana. Ni mu gihe rero ishyaka rya Assembly pour la République ryaje kwemeza ko byanze bikunze ngo niharamuka haramutse habaye ikimenyane nk'icyo ngicyo kuba azafatirwa ingamba zikomeye cyane. Gusa nubwo twababwiye iryo shyaka, ntabwo twigeze tubabwira usanzwe uriyobora nta wundi ni Moise Katumbi, mu gihe nawe na Perezida Gisirikare nawe yari asanzwe arikoramo, ariko akaza kubavamo, ndetse mu gihe banasangiraga akabisi n'agahiye ndetse n'akabyeri bakaba barakanywaga banagasangiye, ariko yaje kwihinduka anyuma, ndetse biza kubabaza abantu be. Ubu M23 iri kugenda yishimira ibikorwa iri kugenda igeraho, ndetse benshi barakomeza kwishimira izi ngabo za M23 kuko ziri gutabara abaturage bari kwicirwa mu burasirazuba bwa Kongo. Ese nk'amwe mubona M23 yari ikwiye kuba yagakwiye kurwanira uburenganzira bw'abaturage bukomeje guhonyorwa muri iki gihugu cya Kongo? Ndizera ko M23 ari umutwe mwiza uri kuza urenganura abaturage ba Kongo, ariko abenshi cyane cyane nk'abasanzwe bari mu nzego z'ubuyobozi ndetse bari ku ruhare rwa Perezida Gisirikare Chirombo bari kuvuga ko byanze bikunze ngo M23 ikintu ibereyeho ari ugukora urugomo rudasanzwe, ahubwo ko nta kintu cyiza iri kuzana. Ni mu gihe abaturage nabo bakomeje kugenda bandika amabaruwa amwe n'amwe atandukanye bari kuvuga ko byanze bikunze ngo M23 yakoze akazi gakomeye cyane, ndetse biza kuba ngombwa ko iza kurokora abaturage batari bakeya ubwo bari bagiye kubica, ndetse haza kubaho igikorwa cyiza cyaje kugaragazwa na M23, ndetse aho abaturage bamwe na bamwe bari kuvuga ko ubutegetsi bwa Perezida Gisirikare Chirombo ko nta kintu na kimwe yigeze akora ndetse kikanyura imitima y'abantu. Ibi ngibi kandi byaje kugenda bivugwa hirya no hino. Hari ikindi kibazo mushaka kutubaza mwatubaza kimwe nk'uko duhari ku bwanyu? Komeza. Hari ikindi kibazo abavuga ngo yemeje gufatagwamo, nibyo koko? Ibi ngibi M23 umujyi wa Goma ntabwo ari igitangaza kimwe nk'uko utuduce tumwe na tumwe yagiye idufata mu buryo bworoshye cyane, ndetse aho abaturage bamwe na bamwe bavuze ko mu duce na tusanzwe twaravuzwe uhereye Kicanga ndetse na za Rubumbashi ndetse na za Nyiragongo ko byaje gukorwa neza, kandi bamwe muri bo baje kubyitabira, ari nayo mpamvu bamwe baje guhura n'ibyishimo birenze ukwemera. Ariko byaje kugenda bivugwa ko byanze bikunze muri ibi ngibi byaje kugenda bivugwa ko abo muri M23 yaje kuvuga ko ibungubu iri kugenda bikemura, ndetse n'ibibazo byose biri kugenda bigaragara hirya no hino ko yaje kugenda gikemuka 5-5. Alo, alo.
hari ikindi kibazo mushaka kutubaza mwatubaza tukaba twabasubiza kimwe nk'uko duhari ku bwanyu cyangwa se tukaba makuru twayasoreza hano na kindi basabwa usibye gukora s'abonner like share comment ndetse batibagiye gukanda kuri kakazo.